Icyo wakiriye umeze bite se? Cyangwa kumeze nk'ikidebire mwa. Ikidebire cyawe wari. Reba ukuntu ugenda wakintu. Ese utizi nama niga. Uri umuniga ni gutya agenda. Wowe uri umuniga. Aho uri imbwa wigenda. Ushaka iki? Amafaranga aho ngaho ufite. Ntayo ufite bro. Vaho itonde nyine. Ngombwa. Jya no kukwambura. Manza no kubibakubwira wakintu. Ngo wowe nyambura. Manza no kubikubwira. Wowe ntabwo wanyambara, reka reka. Ahubwo zana. Reka reka. Zana hano. Urakeka wanyambura. Zana agashuti. Zana telefone yanjye kashuti. Iyi telefone urayizi wowe, ni iyanjye wawe. Shuti wewe uhita unagenda gatoya. Tuzahurira ahandi sha, reka ngende. Ya mbere ndayitsindiye. Mama, urije kuri iki gikapu cyawe. Mwanze ndebe ibintu birimo sha, utaba ufite n'urumogi. Utaba ufite n'urumogi wawe. Kunsakase. Uretse gato. Sinshobora. Reba urebe neza niba arimo bolo yawe. Ibintu ni ibyanjye waruntu. Ntabwo wakinjana igikapu cyawe. Uretse waruntu. Oya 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 oya, nta kintu wambwiye. Umva njyewe Wowe umutekano. Nahita nkwemeza. Ukamenyera. Umenyera. Ahubwo nicire. Uracyimeza. Ndaguhomba, ndaguhomba. Oya. Reka igikapu cyanjye vuba. Nereza. Ndakuvuna wowe. Nereza. Ndikubona ufite ikintu cy'imbere mbere waruntu. Zana agashuti. Uretse sha, uretse njye kuzana abapolisi, niko urabibona. Uzabaze sha njyewe. Uretse mukanya turahura. N'abapolisi narabananiye waruntu. Kajyane sha, ni ubusari. N'abapolisi narabananiye. Kunyicira nabitereka imikono byanjye bite sha. Bimeze gute? Sawa. Wakira. Nawe sha, amakuru yanjye. Ni meza. Ni Wakira. meza wakira. Uzana nanjye tume wanjye. Nanjye tume wari nanjye tume wagire ku buntu bw'ubwa wawe. Ibi ngibi ntabwo ari weho bikwiriye. Uri umushumba se? Wapi, ntabwo ndi umushumba. Gusa ugomba kuba ufite ubuyoya wawe. Ntabwo yoya. Aka ntabwo ari akayoya. Bari gushona wa kintu. Bari gushona ko muri abashumba. Uzana nanjye nsomere. Oya, ariko ntabwo wayumva. Buretse wari umu. Ntabwo Ariko wayumva. wajya ubikorera mu bw'ubuzima wa kintu. Ntabwo Nyine buretse mu gakeya. Uyijyanye. Ndabibambura sha, ndabibamaraho. Yanayembwira aranyambuye sha, mana yanjye. Sinzi ukuntu ndagenda mu rugo mvuga ngo telefone bayibye. Reka imitwe se birakunda ra. Ntakunda ariko tu. Kiboresha mwe n'igisambo cyambaye inuzi imipira y'umweru. Icyumweru. Uzi ukuntu kijya mu igikapu kigiye kijyana. Wiki? Noneho dupfera umwe twese. Iyo rero. Reka mbwire, dupange imipango, tujye kugishaka. Ugomba kugishaka. Bitari ibyo ngibyo. Rwose ubu muri hariya harimo udufaranga twanjye ngomba gukoresha. Ubu se uri kumva ndakoresha. Nanjye telefone yanjye icyayijyana. Ubu nanjye nsabye amafaranga ngo njye kugura inkweto zifunze. Urumva? Nanjye ibi bikweto bimaze gusaza, nanjye ngiye kwitanga. Yesu, buriya mfashe uriya mwanya turiya dufaranga nari tuguramo udukweto twiza cyane nanjye twambara. Okay, reka tugihige noneho. Kariya gatelefone nanjye nkagurishe mbone. Sawa. Cyacu yari inyuma turahura na tugure ntabwo kiba ducika. Kaze mu kanya tugende. Twagiye. Dupange imipango ahubwo. Ariko natwe twazamufata. Niho turi iwacu umukara. Nubwo natwe tutari. Ariko natwe hari igihe tuzamufata. Akamwereka. Nibyo turakubwira. Ariko aba bajama mwana tumaze. Wawe mwana n'umutekamutwe. Umutekamutwe aratwambura. Mufite n'akayuya se? Twari tugiye kwahera mwana. Twari tugiye kwahera. Uretse ubu butike bukomeye. Nabonye Sinakubwiye. Wa wundi mwana. Natwe yatwambura. Yajyanye agatelefone. Ahubwo mwebwe ndi kubona mufite n'ibikoresho. Tubonye support ahubwo. Twe tugiye kubikora urumva? Tugiye Twe kumufata. tugiye kumuhiga. Tujye tumufata. Tumukure muri wa mupira. cyaciye inyuma iriya tura ntaje nkabereka aho ahubwo ahantu duca tukagihuza. Ahubwo tugiye gahunda niyo ngiyo. Gahunda niyo cyane. Wewe hasi. N'abantu bagiye. Ahubwo tugende shaka. Tugende rwose. Ntabwo tumufata. Twica umuntu mwana. Genda no kiraro. Uracyayagura. Aho ni wantu telefone 50,000 se namuha ijyanye. Mbega uza guza inzoga tuba twaguze ubwo ngubwo. Twebwe uguze inzoga turakica aho. Ubwo se inzoga. Mugabanye ahubwo twebwe tumanza tumugere kure. Wabonye ingendo yagendaga ariko mwa. Mwihorera. Mwihorera ajya turamufata mwana. Ijisho ryacu. Ijisho ryacu nacyo cyakwica reka. Ariko abantu bane ku muntu umwe. Mbonye afite icyuma se ntabwo. Ntibishoboka. Ntabwo byashoboka. Agakapa kanjye yakajyanye. Amafaranga yacu. Mwe muretse muze n'itelefone. Alo. Uri kumbaza ngo wa mukobwa mwana. Vuba mwana. Yajya abategereje. Umukobwa mwana naramuriye bushe. Zimbwara. Uzire kubona nakica n'imbeba. Reka nikomereze ndazibarya bari buze no kumirwa ahubwo. Munyerezo ndakwambia agacupa agakapu byose mwana ndabibyara. Ya telefone yanjye ndayihaza reka nigende. Nanjye ibyanjye ndabihaze. Ese wakintu. Bakamaze kukisha. Hari ikintu ugiye gukuraho warumye. Hari ikintu ugiye kugakuraho warumye. Ntabwo rero nigeze kumva ashaka ngo yigize ikigenge muri uyu mujyi. Njyewe, njyewe, Bo. umuntu wabibeshye mwana, ntabwo yaba ari njyewe. Ko nzi ko ari weho sha. Wapi mwana, ahubwo ni za Oya, ntibibaho. ni za wana. No. Ariko se kankubaze. Ubundi witwa nde? Njye nitwa Elisa warumye. Elisa. Nzi ko ari muri umeze muri bya bisambo bigeze kuvugaho. Babivuga ryari? Byo mundi babiciye kuri radiyo. Sha neza telefone Itonde ibindi mwana. ubyihorere wakama nayo. Mva kankubwira wa mbwa. Utanuka. Utanuka. Utanuka mva mbwe kamaze fone yanjye nshyira hasi mwereke wa mbwa. Utangiye se wa mbwa we. Nawe ngera umutwe wa mbwa. Wowe nanjye kahita nana kwa mbwa wa mbwa. Ntabwo nabyemera wa mbwa we. Umva kankubwire turarwana. Turarwana utazana ibintu by'imikino hano. Warumye. Eh? Nabi ntabwo nakurwana wakiye. Ubona bikoramo ibyo urabimeze cyane Oya urabimeze. warumye ntabyo nkwereka. Eh? Ntabyo nkwereka wakiye. Ushaka nanjye kumfata mu mapingu wa mbwa. Ahubwo ushobora kubikuniga mwana. Eh? Kubikuniga mwana. Hasi wa mbwa. Hasi wa mbwa. Urabizana cyane ntabwo urabizana. Oya njye ntabyo nkazana wanjye. Urabizana cyane ntabwo urabizana. Eh? Ipfukure mu maso bakurebe sha. Warumye ndi wa mbwa. Kuramo mwana ugere ku mikino. Nibo bajya bavuga cyangwa ugenda wiba mu nda, nanjye ka duhore nkwambure ntari cyangwa ukubita ivide mu mutwe ubibona. Uzabibona ntari ubaho. Ukubita ivide ubibone sha. Ntari uzabibona wakintu. Gusa ubundi ubu nta bindi bintu ufite mu mufuka mwana, ubu nta bindi bintu ufite mu mufuka. Ntabwo wabibona. Wakajya mu buri kumva wowe wandika imbaraga mwa ugerageze gerageza bagatwera. Washyizemo n'imiyaga wa runu. Utwera niho wigeze icyambuzi sha muri iyi karitsiye, wowe ugerageze. Ko wabigenza wagiye mwana wanditse. Ubu nta kindi kintu wumva uzongera kwambura abantu sha. Nyine ndeka genda. Eh? Ndeka genda wa runu. Genda gwa aho ngaho mwana, uzagwe ku bandi mwana. Uko nigenje nayo imbwa yo noneho iranyemeje. Zongere kwiba.